Mwako mwifata mukagenda mutambugishije. Yewe. Mwamirimbiri. Mbubuze inda yica umujyi. Iyo. Nuko muze Eh. reka nkubaze. Iki? Ubu koko ntabwo wihaye akazi utari bushobore? Ne. Ubu urashobora kuntunganya, ushobore gutunganya uyu mukobwa? Ariko se abantu Uyu musaza ntari natunganyije ubwo bungwe. Murabizi, ahubwo se abandi babiri bariyo nibura ngo Eh. mube bane. Yewe. Mube bane bye, ntabwo mwamaza. Eh, rwose nari nayakuyemo, akira ngaya amadolari 50. Ariko aya ni ay'ubu. Eh, uracyaka barayaguha. Yamuhe Ehe, nawe. Ubu nje nindemeza murama ngahe? Oya wowe mani, tuza, wikokerwa n'urusenda utaranarurya. Tugende nyine mbotsi wabari. Banza wishyuhaguzwa. Iki nyine. Ipinda riri mva. Murayama. Ifu. Icyo nzi cyo ndabemeza. Nunyemeza njyewe Eh, ndayaguha. Kugeza ukuri. Nunzemereza umuriro mfite rwose, nta kindi. Nanjye nibinanira umenye ko ntari Kwita rwabo. umuhaye komisiyoneri. Ngiye Urabona ifaranga kubemeza. tumuhaye? Amafaranga 100,000 by'idolari. Nyaruka, munyaruke mujye gukora ibyo. Mawe Icyo senga. twabuze n'utuzimiriza umuriro. Mawe Naho ubundi senga amafaranga niri. arahari. Genda Ese mugende genda wa mujyane. musore we, nawe deal yawe Twigende, umva, yarangiye. ndabona mufite amafaranga, reka njye kubota. Aha ngaha tugende. Nta kundi nyine, Cya gisaza kirabishobora ra, cya cyabagwaho, ajye kumviriza wasanga kirangije half time, mwajya kuri full time.